Tariki ya 29 Mata 2024 nibwo ikigo gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi hirya no hino mu gihugu EDCL kisobanuye imbere y'abadepite bo muri komisiyo ishinzwe imikoreshereze y'umutungo n'imari bya leta PAC ku buryo bakoresheje umutungo wa leta cyane cyane gushyira mu bikorwa umushinga wa Nyabarongo ya kabiri. Muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ya 2022-2023 hagaragaramo ko mu kubaka urugomero rwa Nyabarongo ya kabiri hagiye hakoreshwa ibikoresho bihenze ugereranyije n'uko bihagaze ku isoko. Abihereyeho perezida wa PAC Valence Muhakwa anabaza impamvu hishyuwe miliyari hafi enye z'amafaranga y'u Rwanda ku butaka bwa hegitari 62 nyamara ari igiciro cyari cyagenewe hegitari 123. Turibaza impamvu mutabanje kureba ngo ubundi ibyo muzakora muri ubwo butaka bingana iki kugira ngo bizakoreshwe akazi kangana gute. N'ibindi bibazo bishamikiyeho ahangaha byagiye byibazwa uze kubigarukaho naho byo mwakoresheje ubwo wenda na byo ubwabwo turaza kureba ibibazo birimo ariko duhere kuri ibi ngibi bya expropriation ya zira hektari 123 n'amafaranga yagiye mutazi bizavamo n'ingano yabyo n'icyo bizakora. Ni mu gihe umuyobozi mukuru wa EDCL Gakuba Felix yavuze ko inyigo y'imbanzirizamushinga yari yerekanye ko hazakenerwa ubutaka bungana na hegitari 123 ariko inyigo irangiye igaragaza ko ubutaka bukenewe ari buto cyane ugereranyije n'ubwo ari bwateganyijwe. Mu gihe umugenzi w'imari yazaga twari tukiri muri iyo mibare kugira ngo tumenye koko ubutaka bwose tuzakoresha ntabwo urebye ni igice cy'ubwo ngubwo bwari buri mu nyigo ya mbere kuko inyigo ya mbere yarabaye ariko hamaze gukorwa detail design zikwereka ko tuzakoresha ubutaka bukeya kuri ubwo butaka bwari bwatanzwe mu nyigo ya mbere. Ni ibisubizo bitanyuze iyi komisiyo muri rusange kuko na depite Bakunda ufite Christine yavuze ko leta yahombye cyane kuko ubutaka bwaguzwe ari buto ugereranyije n'amafaranga yabutanzweho. Cyane ko ngo no muri raporo hagaragayemo ko ibiciro by'ibikoresho bakoresheje bihenze kurusha ibyakozwe ahandi. Azajya byongera bigabanye ibindi abikureho. Mwene mubona ko ibintu leta ibihombera murebe urwo rutonde nyine rugaragaza ibintu rwiyemezamirimo azishyurwa ariko mu by'ukuri bitarigeze bikorwa. Gakuba yasobanuye ko igihe hari gukorwa imishinga minini bagendera ku giciro mbumbe kugira ngo ibikoresho nibishira rwiyemezamirimo atazashaka kongeramo ibindi bintu ku giciro cyo hejuru. Impamvu twabikoze ni iyi nuko iyo ukoze kuri za unit prices hari ibintu bihinduka cyane iyo urimo urakora umushinga munini nk'uriya. Iyo agiye gukora za tinere agacukura akagira ibyongeraho ugomba kongera gusubira inyuma ukabibara bikajya kuba byinshi cyane. Depite Muhakwa avuga ko ubusobanuro batanga kuri iki kibazo butumvikana ashingiye ku kuba mu byo EDCL ivuga harimo no kugendera ku mahirwe ngo guhuza imibare bizakunde gusa anatanga inama z'icyakabaye gikorwa. Henwa kuko niba mwari mwateganyije kwishyura miliyari 3 n'ibice 7 kuri hektari 123 n'eshatu mukaba mwarayishyuye kuri hektari 60 n'izindi muvuga stile haracyarimo cya kibazo cyo kumenya ngo mwari mukeneye ibingana iki kugira ngo mukore umushinga ugende ugere ku cyo mugamije kugeraho ariko mubihaye umwihariko byakemuka. Kuba EDCL ihakana ko batahenzwe nk'uko Gakuba yavuze ko nyuma yo gukora aya masezerano hari benshi bababwiye ko batahenzwe ahubwo ko ibyo bakoze birimo inyungu biri mu byatumye ingingo imara umwanya munini ku gihe cyari cyagenwe. Yasojwe no kutanyurwa n'ibisobanuro EDCL yahaye iyi komisiyo kuko nka depite Bakunda ufite yavuze ko leta yahombye cyane bitewe n'uko ibyateganyijwe gukora bihabanye n'amafaranga yatanzwe muri rusange. Irwa Isengwe TV1.